nimugira amahoro bana b'Imana. Dore amasomo tugiye kuzirikanaho kuri uwo gatatu tariki 27 Mutarama 2021. Isomo rya mbere ni ryo mu ibaruwa yandikiye Abaheburayi umutwe wa 10 umurongo wa 11 kugeza ku 18. Bavandimwe, mu isezerano rya kera igihe umuherezabitambo wese ahora ahagaze ngo akore buri munsi imihango atura kenshi ibitambo bihora ari bimwe kandi bidashobora kuvanaho ibyaha, Kristo we aho amariye guhereza igitambo rukumbi gihongerera ibyaha yicaye iburyo bw'Imana w'iziraherezo, akaba kuvugwa ategereje ko abanzi be bahindurwa akabaho ko munsi y'ibirenge bye. Kubw'iryo turo rimwe rukumbi yagejeje ku butungane abo yiyemeje gutagatifuza, ni nabyo kandi Roho Mutagatifu bwe atwemeza, kuko amaze kuvuga ati ngera isezerano nzagirana nabo nyuma y'iyo minsi. Nyamara Nyagasani yaratangaje ati nzashyira amategeko yanjye mu mutima wabo maze nzayandike no mu bwenge bwabo, sinzongera kwibuka ibyaha byabo. Bityo rero ahari babarirwa ntihaba hagikenewe ibitambo byo guhongerera ibyaha. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 110. Uri umuhereza bitambo iteka ryose, Kristo na Nyagasani. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristo uko yanditswe na Mariko umutwe wa 4 umurongo wa 1 kugeza kwa 20. Muri icyo gihe Yesu arongera atangira kwigishiriza ku nkombe y'inyanja. Abantu benshi cyane bamuteranira iruhande bituma ajya kwicara mu bwato mu nyanja, naho abantu bose bari musozi ku nkombe y'inyanja. Yabigishaga byinshi avugira mu migani, maze mu nyigisho ze akababwira ati nimutege amatwi. Umubibyi yavuye iwe ajya kubiba, nuko igihe abiba imbuto zimwe zigwa iruhande rw'inzira, inyoni ziraza zirazirya, izindi zigwa mu rubuye ntizahasanga igitaka cyinshi, nuko zimera vuba kuko igitaka cyari gike. Izuba rivuye zirashya ziruma kuko zitari zifite imizi, izindi zigwa mu mahwa amahwa arakura arazipfukirana nuko ntizagira icyo zera, naho izindi zose zigwa mu gitaka cyiza zo zirakura ziragara zera imbuto imwe ikera 30 indi 60 indi 100. Nuko Yesu aravuga ati ufite amatwi yo kumva niyumve. Igihe bari basigaye bonyine ba 12 n'abandi bari kumwe nawe bamusiganuza iby'imigani, arababwira ati mwego mwaha kumenya amabanga y'ingoma y'Imana, naho bariya bo hanze byose bibabera urujijo ku buryo bitegereza ariko ntibabone, bakumva ariko ntibasobanukirwe kugira ngo badahinduka bagakizwa. Nuko yungamo ati ntabwo mwumva umugani, ubwo se yindi migani yose muzayumva mute? Umubibyi ni ijambo ry'Imana biba. Hari rero abari iruhande rw'inzira aho iryo ijambo ry'Imana ribibwa, bamara kuryumva ako kanya se kibakaza akabakuramo iryo jambo ryababibwemo. Abandi n'abakirira imbuto nko mu rubuye, iyo bamaze kumva ijambo ako kanya baryakira n'ibyishimo, ariko ntirishora imizi muri bo bakarimarana igihe gito, haterwa amagorwa cyangwa itotezo bahorwa iryo jambo bagahita bagwa. Abandi n'abakirira imbuto nko mu mahwa bumva ijambo ariko imihibikano y'isi n'ibishuko by'ubukungu n'ibindi byifuzo bibi batwara umutima bigapfukira iryo jambo ntiryera imbuto na busa. Naho abakirira imbuto nko mu gitaka cyiza n'abumva ijambo bakaryakira bakera imbuto umwe 30 undi 60 undi 100. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana nimukomere. Mu masomo y'uyu munsi turazirikana uburyo bwo kwakira ijambo ry'Imana aho tuza kwibana ku mutuzo, lo silence, tukirinda urusaku n'ibindi byonyi bizitira Imana iwacu. Aya masomo n'ubundi araza kugaruka ku bice bibiri by'ingenzi bigize igitambo cya misa: kumva ijambo ry'Imana no gutura igitambo cy'Ukaristiya, aho dusabwa gutega amatwi no gutarangara kugira ngo izo nema ntagatifu zidukiza tuzakire neza mu gitaka cyiza mu mutima wacu usukuye maze tubone gukira. Mu isomo rya mbere kumvise Yesu wamuhereza bitambo mukuru witanzeho igitambo rimwe rizima ngo dukire, bagize bati kubw'iryo turo rimwe rukumbi Kristo yagejeje ku butungane abo yiyemeje gutagatifuza. Amen. Niko ko bavandimwe, nubwo Yesu yitanze rimwe rizima nyamara buri munsi yongera kwitanga, cyane cyane muri buri misa Yesu yongera kwitanga akaducungura, ariko atari ku buryo bumena amaraso
ahubwo mu bimenyetso by'umugati na divayi bihinduka umubiri n'amaraso bya Kristo. Ukarisiya funguro ry'ubuzima, ituro rizima ry'indobanure umukiro wacu. Muri buri miseza arakiza ku mubiri no kuri roho. Cyakora iyo warangaye muvandimwe biragoye ko wakira. Bidusaba rero kuba maso mu misa, mu isengesho, avec concentration, n'umutima wacu wose, ngo imigisha yose tuyakire naho se kibi anusuye. Ese iryo jambo ry'Imana twumva rigira aho ridusanga, aho ridukura, naho ritugeza? Twakira dute ijambo ry'Imana? Turibyaza umusaruro cyangwa ryinjira mu gutwi kumwe rigasohokera mu kundi? Yezu mu ivanjiri y'uyu munsi aradusaba kuba maso, gutega amatwi ijambo ry'Imana abinyujije mu mugani w'umubibyi w'imbuto. Ahantu hane imbuto zaguye ku nzira zigahura n'inzitizi y'inyoni, mu rubuye inzitizi y'izuba no mu mahwa, izindi zikagwa mu gitaka cyiza zo zera imbuto. Yezu agezeho no kudusobanurira ukuntu Imana itubiye mu ijambo ryayo, agahararo tugira cyangwa ubushyuhirane, ibitotezo, imihibikano y'isi, induruburi, urusaku, ibishuko by'ifaranga n'irari, tutibagiwe n'umwanzi korona uza gutudurumbanya muri iyi minsi we n'abambari be bagapfukirana Imana. Ibyo byose bigapfukirana ijambo ry'Imana ntigera imbuto kuryakiriye, ariko ubutaka bwiza nabumva ijambo ry'Imana kandi bakarikurikiza bakera n'imbuto nziza kandi nyinshi, abo babaho neza. Ese mubyeyi, ufite Bibiliya mu rugo rwawe, muri telefone yawe, muri mudasobwa yawe? Ni kangahe ujya usoma kandi ukazirikana ku ijambo ry'Imana? Byibuze amasomo ya liturujiya ya buri munsi. Uzi ko buri munsi hari impano Imana igutegurira iba yishe mu ijambo rya buri munsi? Buri munsi tekereza iminsi 365 n'ibizo kado zose warazibonye. Buri munsi kado yo guhinduka, kureka ikibi, gutera imbere, kuba umuntu mwiza, n'izindi kado nyinshi Imana idutegurira buri munsi. Umwanditsi André Simone mu gitabo cyitwa Déjà là, propos sur la prière simple, isengesho ryoroheje, kuri paji ya 14 agaragaza impungenge cyangwa impamvu ebyiri kandi zuzuzanya ijambo ry'Imana ritageraho rinyeganyeza intebe z'umutima w'umuntu. Impamvu ya mbere, le bruit, urusaku. Ati ijambo ry'Imana nta rusaku rigira, riza rihuhira gahoro cyane ku buryo bisaba umutima usanzwe umenyereye kumva, ekute, umenya guhunga urusaku n'umwijima. Naho impamvu ya kabiri, l'absence, turabura kandi duhari. Imana itubwira mu mutima kandi akenshi tutaba duhari. Turasiba, turakerererwa, turahunga imitima yacu, turarangara. Kandi aho mu mutima ari Imana ituye, Imana iri kumwe natwe. Umugabo wakoraga muri bara baherutse kumubwira bati, turamuha amadorari 1,000 numara iminota 5 ucecetse. Nuko umugabo arihangana ngo agiye gukora ya madorari. Agiye kurangiza umunota wa mbere aravuga ati, mwe muretse mbaze fungura radio abakiriya banjye babe babyina bataza kuncika kubera ko nta muziki bari kumva. Noneho ndagaruka, nubwo yabisaha yose ndaza kuyirangiza ntaravuga. Ye baba we, nuko abura bya bihemba cyo? Yewe ntihanganye n'umunota n'umwe kweri? Bavandimwe, hari abantu benshi bamenyereye ko mu rusaku bahora ni radio bihora bivuza induru, bihora bibomborana, bahora bafunguye za televiziyo. Yewe ndetse no ku meza, umuntu yibashya akarya ari kureba televiziyo, ari gusangira n'abandi ku meza, ngo uwo ari kuri telefone gucatinga, ari kuyivugiraho, abuza abandi apeti. Icyo ni ikinyabupfura gike muvandimwe. Nta burere kuganira n'ibyuma kandi uri umuntu, ukaganira n'abari hanze cyane kurenza abo mubana mu rugo. Uri biri hanze se? Ntibiri kure. Uko niko tugendereza Imana, ijambo ryayo, ku buryo nta kanya na busa tugira ko gutuza. Abenshi bahora ku isoko, mu rusaku, mu ikabare, ntibazigere bagera ku isoko kwa Yezu mu kiliziya ngo batuze bashire impumu. Ariko buriya muvandimwe, ushobora no guceceka by'inyuma, ariko imbere biri gucika. Akwa Mukristo aherutse kuza mu misa aje gusenga, undi aramuhamagara. Wa Mukristo aribwira ati, ninsohoka nkajya kwitabira hanze barandeba nabi kandi ndi umuntu w'indani. Nuko yandikira uwamuhamagaye mesaje ati, ubu nyihanganiye turacyari mu misa. Ye baba we, ibaze nawe kwandika ngo ndacyari mu misa. Mu by'ukuri uri gusenga, uzasenga ryari? Guceceka si ubucucu, si no kujunjama, ni ugutuza ugacengerwa, ugacengerwa n'Imana. Inyoni, urubuye, amahwa biri kwinshi. Ndasoreza ku rusaku rwo mu isengesho, aho abantu bamwe kubera urusaku baba bari gusenga bashishikaye, bakibwira ko Imana iherere nko kuri kilometero,
nuko bagasakuza bamwe bakavuza induru abandi bagakubitagura ibikuta abandi bakabyina ibisirimba kubomborana ngo mwikabare mbese Imana tukaba twagira ngo ikure yacu tukenda kuva mu mwuka tuyitabaza bavandimwe uko n'ukwemera guke Imana ntibakure nubwo waba uri kongorera irakumva ahubwo iyo wihaye gusakuza uburi kuyirukana kuko Imana ntiba mu rusaku Imana iratuza nuyigana rero asabwa gutuza ni nayo mpamvu umuhanga mu gusenga yigeze avuga ati ni benshi basenga bakanabishobora yewe kuko baba bavuga kuvuga amasengesho ariko niba cyabashobora gushengerera kuko batavuga ahubwo barumva gutega amatwi ako kanteza aragakunda hari abatihanganira kumva muzasanga abantu benshi barambirwa no kumva ijambo ry'Imana nuko batarishyiraho umutima wabo wose ntibaryoherwe nyamara umuhanga aravuze ati kugira ngo isengesho rikuryohere muvandimwe kandi wizere ko Imana iri gukumva koko nuko nawe ibyo uri kuvuga uburi kubyumva ukabyiyumvisha ugasenga uvuga kandi wumva ijambo kurindi none se wagize mu byo uri kuvuga uhushura nawe utanabyumva wagize ngo Imana yagowe niri kubyumva guhushura no kurangara ni ukujugunya bigatwarwa n'umuyaga na za nyoni twumvise mutagatifu Agustin amaze guhinduka yaragize ati nyagasani Imana yanjye nagushakiye hose ndakubura iyo nkiza kumenya kare kose ko nirukankaga ngusize iwanjye ngasakuza iyo nkimenya kare kose kuri mu mutima wanjye amen Padiri Masumbuko na Disilasi wa diyoseze ya Cyangugu